Muri ab'agaciro cyane mwe muteze amatwi Rugigana Kiyonga Official. Ndabashimira ko mwakoze subscribe kuri iyi channel ya Rugigana Kiyonga Official. Uyu munsi ngiye kubagezaho umwandiko witwa Bwenge Buke. Mwiyumvire. Kera habayeho umugabo, ahagurukana n'umwana we barongoye indogobe yabo bajya kuyigurisha. Mu nzira bagenda baca ku bakobwa bavomaga, babaha urw'amenyo bati: "Mbega bano bagabo, indogobe ibari imbere iridegembya, banze kuyijyaho ngo ibaheke." Nyamugabo abyumvise agira umuhungu, arayimwuriza iramuheka. Bisunitse baca ku bakambwe bicaye ku nzira. Umukambwe umwe aravuga ati: "Dore iryavuzwe riratashye, nta musore ucyubaha umukambwe. Reka nawe, umusore yihekewe n'indogobe, naho ingirwa se arahata inzira ibirenge." Nyamugabo aritaye mu gutwi, umwana ayimuhubuzaho, ayicaraho, barabushogoshera. Nyuma bongera guhura n'abandi bantu, baramubwira bati: "Shyuhuhu cyo mubyeyi gito, usiga umwana wawe kandi uruzi ananiwe, asigaye agenza inyuma y'ibirenge, atabasha gutera intambwe nk'indogobe yawe." Nyamugabo ntiyumvise atyo, yuriza umuhungu we amwicaza inyuma ye ku ndogobe. Bagiye gusingira umusozi baganagaho, bahura n'umuntu arababaza ati: "Ese iyo ndogobe ni iyanyu?" Bati: "Ni iyacu." Nawe ati: "Njye nagira ngo ni inyibano, irapfuye rero ntigishoboye kubaheka mwembi, hasigaye aho kuyiheka rimwe." Nyamugabo ati: "Reka tugerageze." Bayiboha amaboko n'amaguru, bayita ku maboko, baraheka. Ngo bagere ku mugezi, abo bahasanze inkwenene bayivaho, barahakokereza babaseka. Indogobe uko yakumvise urusaku ishya ubwoba, irashya imigeri, ihubuka mu maboko no mu mugezi ngo dumburi, imera nkeri irahwera. Nyamugabo n'umuhungu we basubira imuhira bimyiza imoso, bagenda babwirana bati: "Twishinze ibyo abantu bagumya kutubwira, none dore itungo ryacu rirabizize. Twabaye ba bwenge buke." Ba bwenge buke koko. No muri ubu buzima rero bavandimwe, rimwe na rimwe ni byiza gukurikiza umutimanama wawe utitaye ku bavuga amagambo menshi. Mugire amahoro, Imana ibarinde.